Bantwaye igikoma n'uyu munsi koko. None niteguye akazi nako karabuze. Se ejo none nakuye ifu, ejo bariyemo igikoma koko, naho bari bayinkopye, ndetse ko hasigaye agafu gake da, barongera bapfe kugasukamo amazi bapfe kukinywa. Isukari se hari bakinyweraho. Superman, noneho umuntu ararya kuko uriya mugabo ko yatinze. Ibi byomanza nabyo ndamenya byagiye. Oya, bagomba kukinywera aho ngaho, ntabwo nzahora ndikopesha amafaranga nayakura. Ushazura kuki uri kwidodoma, byakugendekeye bitera? Reka sha tontoma mwana, uzi ibintu bimbayeho. Waramutse se? Naramutse, ariko ndakubona ufite agahinda. Mvuye kwa Kamari hirya hariya, ubwo rende gushaka kugira ngo hari inzu ngo bari gusana, nashakaga ikiraka cyo gukora ikiyede. Birangiye n'ikiyede mu gihe gukora bize da. None se ubu ngubu nawe uracara ugishaka ikiyede, umuntu w'umuga? None mu rugo ko nta kigenda? N'akazi gahari wakora utavunitse. Ngaho se gira vuba ndangira. Akazi karabonetse. Cyo gira vuba se nyine, mpubura rimwe. Ubu ngubu ngiye Ubu muri gukorera he? Ubu njye nakwirirwa nicaye ndi kunywa ndi kurya, kandi nakoze navunitse. Mwese mwayivumburiye? Ehehe, gerageza amahirwe n'uwo mugore wanjye inda. Ubu ngubu ni ukumugaburira, ni ukumuha ikigage akanywa, None se agasoba ndaniye nkabona kuguha amafaranga. Eh? Habonetse ahantu ho kugurisha inkari z'abagore batwite. Sha, ibidomora mu rugo byahita byuzurira umunsi umwe. Nuko ntizagira ngo ni inkari izi zisanzwe, iz'umugore utwite. Ubu umugore wanjye aratwite, inda izavamo ndingizamo indi kugira ngo azirasoba nkomeze nirire. Inkari zonyine? Inkari zonyine. Bari Ubu kuzigurishiriza he? Karaje ubu, amafaranga garaje mwe abazungu baraje, akadomoro ni 10. Bari kuzikoramo ibiki? Ubwo ntitwamenya, ni ugupfa kubona nayo ndi ahubwo ni ugucungana nawe kamara kubyara indi yawe imaze kugeramo. Abakiriya urabafite? Abakiriya ndabafite, n'ubu ngubu nubaza n'ibidomoro 100 babigura. Upfa kuba ari inkari z'umugore wawe ufite inda. Undi wanjye ari kunywa amazi, akanywa umusururu, agasoba nk'inka, nkabona amafaranga. Icyo yihorere, niba abakiriya rero bafite, uzi akantu ubu ngiye gukora? Supadipa, abantu ababotike acuruza Ariko uramaze supadipa wamutera ndazimara. inda. Ibyo bireka, njye mpfa ni ugutungaho gusa. Ni ugutunga gusa, ukamutera inda ukamenya ko irimo. Akaza arasuba nk'inka neza neza. Wabanye yabana nawe mwa. Sibyo bari kukubwira zura. Iri joro. Nanjye ndi umuntu. Iri joro guhera ejo nzakubwira. Ahubwo dutambikana tugera ku muhanda, ndebe ko nakugurira n'agacupa kwayo mafaranga. Wow, waba ugize neza. Aha nzaba mbarirwa. Ese koko kwa mbere, kwa kabiri, umunani wo muri ubu buzima koko uzagenda upfa kuwa Mana we? Ha, numiwe. Ibyo uriya mugabo ambwereka nze mbikurikize ndebe. Meze ute madamu? Ah, nawe uramera neza mugabo mwiza. Ubwo twararanye, reka nongere nkusuhuze. Reka ufite amaganya, ntabwo uzi ko nzanye inkuru nziza. Ubundi se uvuye n'ibirayi uzanye n'ikijumba? Nubwo ngo akazi kabuze, n'ubu ndakabuze da, utari kumbaza iyo nkuru. Rero Mana agira inkuru n'umuntu wo kuyibara, ngaho muyimbwire abayobozi. Umva rero, bimwe ninakubujije ngo ibintu ngo byo gutwita. Hey! Ahubwo Hey! ahubwo ubu nicyo gisubizo. Gukora iki? Gutwita. Gukora iki? Gutwita. Iryo jambo risubiza bikuye. Kemera upfe rero. Ndapfa. Wabanza Bariya abana umunani ufite se ufite icyo kubareresha? Wabanje ukambaza se impamvu nkubajije ibyo ngibyo, ukwereka kuba Cyangwa mfite? Habonetse umushinga uri kugura inkari y'abagore batwite. Nuko se kamubaze ko uwo mushinga wabonetse, usibye kuvuga ngo n'ubwo urya ndi kumva atari n'ikintu gisima, uwo mushinga wabonetse ni ibihe bigoryi ku buryo byavuga ngo tugiye kugura inka? Inka zizimara iki? Bari kugura inkari. Inkari zimara ngombwa mbwira, umbwire. We, ibyo ntabwo bikureba. We banza umenye abandi se, abandi bari kwirirwa bari Okay, nta kuzigurisha. kibazo, nta kibazo, bari bazigurishije mu rugero. Tontoma we n'umugore we, uri kubona bari kurya saa 6 na nimugoroba bari ku uzi ko ejo bundi bakaranze akaboga, nkumva nakwimukirayo. Zitagiyeyo. Nuko ndi umugabo, nahagaze ku gipangu, iyo mbi mbeba mba narirukiyeyo, ntabwo bari kubi. Wahindutse ukajya kubayo. Uwangirayo aba ariho nibera. Ngo inkari, inkari. Amara uri kubinegirisha nibyo. Nuko se kamubaze kanemere, ubwo ndatwite. Reka nze mu reka mbese wavuga Ba nk'ahamagara witonze ariko. tontoma ubu akaguha amakuru. Kanemere ndatwise, maze gutwita ndabyara. Nimara kubyara, izo nka ntizaturuka he? Bari kuguha 30,000 bakimara kumenya ko utwite. Nuko ayo 30 se azangurira ikigoma? Noneho. Azangurira akesumi, azangurira ibyo umwana azakoresha, azangurira iki? 38, Ni za nkari, za nkari. Ibyo ndi kukubwira uko byumva. Ntabwo ndabyumva neza. Siko ndi kubona wabize icyokere, bimeze bite? Barahora n'iki ko ejo bundi nagiye kwa muganga Ah, ahubwo kora ahangaha sha. Reka, oya. Ubu ngiye kubyara umwana wa cyenda. Ukaba umaze iminsi uri kuzimena. Ntazimena cyo, nari mbizi. Guhera uyu munsi, Ubuze amafaranga ibase yo hafi y'igitanda. Si ubundi uyu munsi hari ikintu wigeze ubona? Imana, ntacyo nabonye. Iriya fu yo murayinywa nimugoroba. Reka nzajye kugushakira Iyihe kuko supadip. nahise abana akagari. Murararira iyo Super Dip ngiye kubazanira, 100 se mu none mu kugira ngo Kuko mwana, bigende ubwo Super Dip aba ari abana umunani bose barayinywa, nanjye nynywe? Ni iyo kugira ngo unyare cyane nk'uko abana bari kuba bari gusoba. Ubu se mama. Ejo tuzagurisha iki? Uwatontoma ngo ari gusoba nk'inka, uzi nkubukiwe nawe, ariko byari bigenze, ndaje. Keza pe, sawa, nakundi rero narenza Imana.